Ukarinywa, man. Hakuno nawe urashinyagura. Imyaka ufite urabona yanyemera kunywa inzoga? Kiri gute penkoni we? Kiri gute se ni ikihe kinyazina? Mwene utu ngutu tuza twivugishwa utuntu tw'uturara nitwo twakoreye bya mfura bimushiki wanjye. Ah, ubwo imihari iba yabarenze, wabona mutanadushaka. Tushona se ubundi amazi akubwiye ngo ntunyogwe, nawe yasubiza ko nta mbyiro ufite. Of course. Twitumukire basa. Bariya bahaza injagamana, ahubwo rero naguswe kukubwira ibyambaye kuri sister wanjye. Kagira inkuru rero. Byihorere sha. Suzi wa musisiteri wanjye yaragiye Belgique ejo bundi, yaraje udufaranga twose yari afite baratumuhuha. Ewana, ubu ngubu ahise ajya no muri koma. Ibyangombwa, pasiporo, visa, irangamuntu na tapandigo byose bahise babimuha. Umva ma, nanjye nakubeshya, ari nanjye namucakaza. Ahubwo we yamugiriye neza, yamusigiye ari n'utwenda yari yambaye, ariko njye nahita mutwara. We penko ni we ntukinira. Aro, aha ni kwa muganga, utegure igitanda cy'uburwayi, uzamara imyaka 3 muri koma.